Mumbabarire cyane kuba mbakomangiye mwe mugiye kuruhuka, ariko nashaka kugira ngo tuganire. Cya nta kibazo rwose pe, kunkomangira nta kibazo kirimo. Urumva ko nk'umwana waje tukakwakira mu muryango, shaka kuza ukatuganiza, nta kibazo pe, ni ukuri. Tukanamenyana birushijeho, si umuntu akamenya amakuru y'undi n'undi gutyo, nta kibazo pe. Mfite amakuru y'uko watandukanye n'umudamu wawe, ariko bibaye ngombwa binzamo, ndavuga ngo ndaza nkubaze tubiganireho, umbwire icyatumye mutandukana. Gusa niba bitakugoye wabimbwira. Ye. Nyine nifuzaga kumenya icyaguteye gufata umwanzuro wo kumwirukana mukaba mutakibana. Alice, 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 izo ni impamvu zanjye Alice, nta mpamvu yo kubimenya. Oya, nyamara wambwira rega, nagufasha. Ariko si uko ari ukumva wamfasha iki koko? Erega ibyo byose ndabizi, uburyo kubura uwo ukunda biryana, birababaza pe. Ariko n'ubundi iyo ugumanye agahinda udafite uwo uganiriza, ubabara kurushaho. Alice rero, gutyo ubona mu muryango nta muntu unyikoza. Nagiranye ibibazo n'umuryango, rimwe na rimwe bakaza bambwira ngo umugore wanjye ni mubi, narasuzugura, mbese ngo ntago yubaha mu muryango. Rimwe abandi bakaza bakantera iwanjye ngo nanjye ubwo ngo mbimufashamo, ngo ndi mubi, ngo ni njye umwoshya. Nyine ubwo birangira mfashe icyemezo cyo kwirukana umugore. Ubwo iyo niyo mpamvu yatumye wirukana umugore wawe? Iyo niyo mpamvu rwose, ntugire ngo hari n'ikindi. Utambeshye, uvugishije ukuri, niyo mpamvu yatumye wirukana umugore wawe? Niba uvugishije ukuri koko ukaba utambeshye, uri umugabo w'ikigwari. Iyo ntago yaba ariyo mpamvu yatuma ufata umwanzuro wo kwirukana umugore. Mva nkubwize ukuri, hari ikintu gikomeye napfuye n'umugore wanjye. Mama wacu yapfuye tukiri batoya, nyuma nza gukura, ngeraho naho yewe nshinga urugo, nzana umugore. Nyuma yaho data aza kumpishurira ibanga rikomeye ko mama wacu yishwe na mabukwe, nyina w'umugore wanjye. Ngiki rero ikintu cyatumye mfata umwanzuro wo kwirukana umugore. Papa wawe yarabikubwiye mu magambo? Cyane rwose. Ariko se Robo, ufite gihamya ki ko papa wawe atigeze akubeshya? Nibwo bwa mbere uba ugiye kubona umubyeyi asenyera umwana we. Umva rero Rubuga, nkugira inama: kurikiranira mu maguru masha, wemere icyaha, wemere ko wakosheje, ariko ugende ujye kugarura umugore wawe, kuko rwose ntabwo ari byiza pe. Ari njyewe njye gupfukamira umugore? Ako kaba ari agasuzuguro. Reka, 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 reka. None se Rubu, kureba ukuntu wandagaye uvuga ngo uwo papa wawe niwe watumye wirukana umugore wawe, ubona kwitayeho? Ese ubona mu muryango wawe hari n'umwe ukwitayeho? Wagiye ureba kure. Ariko banyiciye mama wanjye mwana, kuki wowe utabyumva? Ubu ntabwo uri kumva uburemere bwabyo? Reka nemere ko nyokobukwe ari we wishe mama wawe da. None se umugore wawe hari uruhare yigeze abigiramo ku buryo ari we wafata umwanzuro wo kubimutura kandi atabizi? Ariko ni nyina nyine. Oya, njye si uko mbyumva. Icyaha ni gatozi, ariko nutabigendamo gake bino bintu byose biri kuba nawe uzabihomberamo. Dore uko kabaye. Kuri ukwirizwa se? Ubwo rero kavuye mu rugo kaza kwigunga hano kugira ngo ntagira ibyo nkabaza. Ariko se nkutwaye iki koko? Ngo ntwaye iki? Uretse manze nicaro bimbwire neza. Ikibazo cya mbere ngiye kukubaza, wazanywe n'iki? Ni uguca inshuro, ni uguhaha, cyangwa hari ikindi kibyihishe inyuma? Nazanwe no guca inshuro. Ngo nta kindi kibyihishe inyuma? None niba nta kindi kibyihishe inyuma, kuki ubu utereka amaso imbere y'umugabo wanjye? Ariko se ntereka amaso nte koko? Are, dore ngana n'abikorera ubwende nu. Umva, ndakwiyamye ku mugabo wanjye. Ntuzongere, ndakwiyamye. N'undi munsi. Ariko ni ukuri ndarengana, ntabyo nkora. Ubwo rero waje mu cyaro ugira ngo ntibasobanukiwe. Umva, ngiye muko ngiye nzakumena niwongera kurebana n'umugabo wanjye gutyo. Muvandi, ndabona warahindutse pe. Aho umugore wawe agereye ndabona nta kibazo ufite. Ngo meze neza? Ubu urarebye usanga bimeze neza mbese. Uzi ko bisa naho bigushimishije kuba narirukanye umugore? Oya, ntabwo binshimishije kuko gusenya kwawe ntabwo byanshimisha. Ariko nkurikije uko ubanye n'umuryango, ndabona nta kibazo gihari. Kandi nanone ntabwo uheruka gutongana na muzehe. Shaka arambize ibyihorere. Ninde mugabo wanezezwa no kujya mu buriri wenyine, akifumbata, akitekera, akiyengekera agakono? Sha wabyihorere Karambizi, ko biba bitoroshye. Karambizi nawe rero burya ujya unsetsa. Ubu kubona aheruka gutongana na muzehe bivuze ko nta kindi kibazo dufitanye. None se rubu, ikindi kibazo wagiranye na muzehe ni ikihe? Ariko sha Karambizi, sha byihorere. Ubu ntago twabiganiyeho nkabikubwira. Ese ni bya bindi wambwiraga ngo muzehe yasabye umugore wawe? Ayo ni amatiku, ayo ni amatiku. Ubundi se ko umugore wawe atagihari, none muzehe aracyamusaba? Mvara. None se katagihari nyine ubu icyo atari ikibazo dufitanye ngira muzehe? Gusa Karambi birandambiye pe. Kuba buri muntu wese muwe nawe mu nzira mbazanga impamvu nibakanye umugore, se byagenze bite? Sha nukuri pe birandambiye. Ariko se rubu, icyo kintu ko numva ari ikintu gikomeye, ukaba warambwiye ko umugore wawe yagiye abikubwiye, ntashobora kuba ari umutego yaguteze kugira ngo asige aguteranyije na muzehe n'umuryango muri rusange? Oya Karambi, ntago yaba ari umutego yashakaga kudutega njye na muzehe. Wibuke ko umugore wanjye yabimbwiye mbere yuko mfata icyemezo cyo kumwirukana. Ndabimenye koko. Ahubwo uriya mugore wawe ni umuhanga, ni incakura pe. Yari amaze kubona ko bigiye guhita bimenyekana ko nyina ari we wishe mama. Noneho ahita agutega kariya agatego kugira ngo agukomanye umutwe n'umuryango. None se Karambi, ni gute yari kuniranya n'umuryango kandi nawe yarawushakiyemo, kandi nta n'ikimenyetso nari namweretse cy'uko nzamwirukana? Ariko uzi ko uri umwana koko. Biriya yabikoze kugira ngo yitegurire amayira ahishe ayo marozi y'iwabo. Ya baba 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 baba, ndabimenye koko. Uzi ko yagiraga ngo batazamukeka, abantu bose bajya bavuga ko yarenganye. None se uriya mugore wawe ndamwemeye ku bucakura. Urumva hagize inkuru isohoka ko papa yamusabye, ninde waba akitaye ku rupfu rwa mama ko rwaba byaba bise bisiribangana? Cyane hatari pe. Dore umugabo wanjye araje. Uribesha ukavuga ko nari ndi kugutonganya. Turaba babiri. Ko mumbonye se mugaceceka nk'abatari kuvuga rumwe, ni ibiki byabaye aha ngaha? Oya, nta kibazo cyabaye hano. Nari ndi kumusobanurira ko amagi inahagura. Sibyo ari? Nibyo pe, nibyo yari arimo ambwira. Okay. Ndumva ari sawa, noneho nta kibazo. Ahubwo Alice, jya mu rugo ujye kureba ibyo guteka. Ndaje. Ese ubundi igihe navugiye ko utagenda? Oya, ariko nawe ntugakabye. Ubu ngubu aratinze ku buryo atagiye gukora ibyo umutumye. Ahubwo se mugore wanjye, andi makuru yiriwe? Ibyo wibimbaza. Ngiye mvuge yange kugenda aho nuvuga agende. Njye simbyumva rwose. None se Nyiramana mugore wanjye, Igikomeye kiraho ni ikihe, usibye wenda kuba ushaka kumwanduranya? Njye nkeneye kumenya ibintu byawe n'uriya mukobwa. Hagati yawe n'uriya mukobwa harimo iki? Njye simbashira amakenga, simbashira amakenga. Ibyo nibyo bitumye untinyuka, urahangara, unkubita urushyi narakwishakiye, mba ndogasezerera wampaye inka. Ceceka. Ubwo ushatse kumbwira ko gahunda iri hagati yawe n'uriya mukobwa ntayibona? Mushatse kungira umwana rero? Ariko Nyiramana, mugore nkunda, niba bandi barashaka kuduteranya koko. Mugore ukunda, mugore ukunda, ukanzanira aho undi rero. Namaze kubimenya, impamvu wazanye uriya mukobwa muri uru rugo ni ukugira ngo ube umumenyereze ibyo mu rugo, ubundi nurangiza kumumenyereza njye uzanyirukane, abe ari wowe ubana nawe. Nyiramana, mugore wanjye nkunda, bwiza bwanjye, nta wundi mugore nakuzaniraho. Ndagukunda, iyo nagiye mba ntekereza aho uri. Ni ukubera iki wakumva ko naguharika? Ntabyo nakora. Mbabarira kuko nkubwiye nabi, ariko impamvu mbikubwiye ni uko mbona umureba neza, ukamurebana akana ko mu jisho, kandi nanjye mpari. Ariko icyo nkubwiye cyo, uriya mukobwa umwitondere kumureba cyane, atazadusenyera. Umva rero masenge, impamvu duteraniye hano kwa muzehe, nagira ngo duce amazimwe, mbabwire ikintu cyatumye nirukana umugore wanjye. Urabona buri wese asigaye anyibazaho, ambaza uburyo umugore wanjye yagiyemo. Nicyo nshaka kubasobanurira uyu munsi rero. Yego rubu, dusobanurire nk'umuryango, cyane ko wabikoze utatugishije inama. Tubwire rwose, tubwire rwose, dushire amaveba. Nyine urabona buri muntu nagiye mugeraho nkamubwira ku giti cye, ariko reka mberurire. Rubuga rero, cya mwana wanjye, reka nkubwire, utaragira ikintu wavuga imbere y'umuryango, ngereka ngira icyo mvuga. Mwa muryango mwe mwese muri aha ngaha, uyu mwana wanjye Rubuga muhaye inka. Ye? Nguhaye inka, kandi nguhaye inka y'imbyeyi imwe yakamwaga. Uje unywa amata, mwana wanjye. Muze, urakoze rwose. Uhaye Rubuga inka ataraheruka n'amata. Dusigaye tubona Rubuga muri iyi minsi asigaye yitwaye neza mu muryango, aratuvugisha nta kibazo, turasabana uko bisanzwe. Mu by'ukuri urebye Rubuga yarahindutse pe. Nyine impamvu nyimuhaye yuko nanjye mbona yarahindutse, ariko ntabwo yavuga ari umwana kandi mpari. Ubundi rero uyu muhungu wanjye Rubuga yaje kungisha inama, ambwira ko umugore we yanze kubyara. Nanjye rero inama namugiriye, namugira inama yo kuvuga ngo nahita amwirukana pe. None se urumva nari kwihangana kugira ngo tubane umukazana wo guca umuryango? Naho ubundi niyo mpamvu uyu mwana yahise afashe umwanzuro wo kwirukana uriya mugore, kuko ntabwo ari ukuvuga ngo uyu mwana aransuzugura cyangwa umukazana yigeze ambwira nabi, ahubwo ni uyu mwana wahoraga arantakira. Ubwo nuko rero uyu mwana afata umwanzuro gutyo, naho ubundi nta kindi kintu nari nzi yapfaga n'umugore we. Ayiga mana we, biteye agahinda rwose kandi birababaje. Barampamagaye, mwe muganira nitabe uyu muntu, cyangwa se mureke inama tuyisubike, tuzayikora ubutaha. Mada, ibi bintu nta gahunda bifite, twigendere. Twigendere chérie. Twigendere. Shanga, ubu ndumiwe pe, ndumiwe ni ukuri kw'Imana. Rubu, birambabaje, birambabaje kubona utinyuka ukambesha ndi nyogosenge, rwose birambabaje pe. Shanga, ubu ntacyo mfite nakubwira pe. Nanjye ubu birantunguye kubona data pe yatinyuka agahakana ibyo namubwiye, kuko akivugira ibiri ntazi niyo abitoraguye. None se Rubu, ushaka kuvuga ko ibyo papa wawe tubwiriye mu nama, ushatse kuvuga ko akubeshye? Ni ukuri arambeshye Shanga, umugore wanjye nta kibazo yari afite cyo kubyara. Habe na gito pe. None se Rubu, urakeka ko yaba bitewe n'iki? Cyangwa bishobora kuba ari ikimwaro pe, cyangwa se gusibirangana ibimenyetso. Nawe urabona ukuntu ayisa mpereza inka kano kanya, uzi n'ukuntu tutavuganaga, nanjye buriya birantunguye pe. None waba warambeshye koko, ukanteranya na musaza wanjye, ugatuma nanduranya nawe. Ibyawe na so reka tube tubiretse, ariko hari ikintu nagiraga ngo nkwisabire. Uriya mukobwa nabonye kwa Karambizi, waba waramubonye neza? Alice se? Njye naramubonye rwose pe, yaranansuye na hano mu rugo iwanjye. Numva ni umukobwa uzi kuganira pe, twaraganiye biratinda. Uriya mwana w'umukobwa ndashaka kugira ngo mumenyereze inaha, dore ntabwo ahamenyeye. Ese shanga, uragira ngo mwiteho gute? Si ubundi ko mbona umufitiye impuhwe nkaho ari umwana wawe? Umva Rubu, nta byinshi nkubwiye, ariko ndakubwiye ngo uriya mwana w'umukobwa umwiteho, umukurikirane.